Kidubi. Inshuro ya kabiri. Cyaka cyari kimeze nk'icyo shofari. Amirax. Yolo yolo. Waje tukavugana musaza. Fresh. Musaza. Fata uje ngukeneye byatari. Uje ngukeneye byatari. Yanarebaga ibinanga arashaho wumva iki mwana kumvanye muri garama. Sasa noneho. Ikibazo nguhamagariye kiri serious. None ukuvuga ngo suzi ka gakobwa kanjye ka Jojo. Kakajika. Ka gakobwa kanjye gatangiye gukora. None ejo kandi yakapaparo cyane ejo mperutse kumubonana n'agasore. Gasore. Kari gafite fayiro y'ibitabo. Ngira ngo ni fayiro y'inoti igiye kuransanga ni fayiro ya Bibiliya na zagatigisibo. N'amadayimoni anga iwawe utambye. None umva se nkubwire. Ngo naje gusanga wari umusore umutereta. Baza ngo nguhamagariye iki? None ugenda kwamagariye ngo tugahamagare kariya gakobwa kanjye tukazane mu ihaniro, urumva tukabwira umusore kagomba gushaka umusore ugomba kugura itabi cyangwa akagura urwabo. Kaze mgahamagara ahubwo. Jojo? Ngwino hano sha. Suhuza uyu muntu. None wakwicara Jojo. Umwana wanjye ari gukura, urabona atameze neza se. Umwana wanjye yakoze. None reka nze nkubwire nyine ntabwo turi butinde mu magambo, hari ahantu ngiye kujya. Urareba mwana wanjye uyu musore dusanzwe dukorana uramuzi, ni G yanjye, ni rasta wanjye, akantu kose turagasangira, n'akawinda agafu kose turasangira. Yagiraga ngo akugira inama abasore uri gushaka ntabwo ngiye biri kunzamo kabisa. Yakugira inama akakubwira umugabo ugomba gushaka ukuntu agomba kuba ateye. Umugabo akubwiye serivisi y'uburangiye se buryo namubonyemo. Yarabimbwiye. Agiye kugira inama turi agakecuru urumva. Abona nta kuntu aho nyine ashaka utuntu turema urumva. Jya kubwira abagabo batatu urumva n'ibyamubara wumva. Umva uwa mbere ugomba gushaka aha ngaha. Reba nka Bob Marley ushatse siko mbona wikanga ugomba kuzana umwana ufite dread nk'izara kidumbe zikora ku bitsi. Bob Marley cyangwa Rafiki uramukora si umuzi. Kandi ntuzazane ibintu by'ubumayoneze ntuzabizane ngewe. Sibyo mwana wanjye ntubizi. Rafiki. Ntuzazane ibintu by'ubumayoneze ugomba kuzana umwana utera pocket ikagera ku bitsi. Ese ubundi izo ngiye zazana zitugura akantu se. Akantu kawe kariya gasore nabonye kazana Bibiliya. Kariya ni agafu yarazanye se. Ni icupa ry'urwagwa yaguze umuntu se. Papa, uriya ni umusore mwiza, ni umusore usenga. Umusore usenga. Gusenga se bijya mu icupa. Bafite imico myiza. Imico myiza se ni itabi. Wa mukobwa utangiye kuzana ibintu by'ubumayoneze ntabwo ubishaka. Ariko reka tureke gutinda mu magambo. Njye naguhaye icyumweru cyangwa irobo ry'icyumweru niryo ryinshi. Naryo ni ryinshi. Ugomba nyuma y'icyumweru kimwe cyangwa inusu yacyo uzabe wazanye umugabo. Umuntu ufite na tirete. Papa ndagiye ariko rwose ntabwo bizi niba nzabona kuko biragoye. Ajya wizana ibintu by'ubumayoneze aho ngaho agenda. Ashaka kuzana za reba mu byaro. Ni inzara. Gigi. Jojo uko mbona wakataje biti. Sha papa nyine ngo arashaka ngo Bob Marley ngo arashaka ngo arashaka ko umuzura ariko. Kandi ngiye nifitiye njuga wanjye pe, njuga wanjye arasenga pe, aritonda afite imico myiza ngiye nabashikira. Abo banjuga se baje mbaye. Simbizi nyine nawe mugira inama pe, naje kugisha inama kuko byanyobeye. Umva rero ngewe inama nakugira. Uriya musaza ngo ni papa wawe ni umuje. Nyine arashaka abantu bameze nkawe. None wowe uri kumuzanira abo ngabo banjuga usanga ari abakarana ari abaki dore ko nanabazi. Nyamara njuga arasenga afite imico myiza. Umwa ngo ba Bob Marley ngo none papa wawe niba atamushaka urabigira ute? Ye nanje kugisha inama nyine mbarumbwire byanyobeye. Sibimbwira pe mbigeze kugira inama ariko reka nkugire inama. Simeruka umbwira ngo Simba nawe arimo arakwinjirira. Kandi ubona ko we agerageza nubwo ageraho bikamucanga ariko nawe ajya asenga rimwe na rimwe. Yes, ushaka abantu basenga. Genda umushyira uwo nguwo. Naramuka mwanzi. Uhita ugenda ubwire Simba mukine izo deal, wenda nyuma ntuzanamukunde. Banze ujijishe papa wawe. Ke sare. Sawa nari. Yego no mu rugo. Papa akunda abantu bari nyine ngo niba babyita ngo abaji mu biki nyine babandi nyine bagezeho ngo baba bamaribye. Wowe ugerageze sibyo, ugerageze nyine uvuge nk'abo ngo uzavuga ngo zubu ngubu sibyo, kugira ngo nyine aze kumva nko wowe n'abantu nyine akunda. Kandagira Scorpion na ko. Oya oya oya. Muri Mateo aravuga ati Mateo iri Oya oya aravuga ati dukunda dutete ibyo ababyeyi babyivanga. Ugerageze kugira ngo nyine aze waze kubyina. Yesu yavukiye muri cya kiguri maze bazirishamo. Izina rya Yesu kandagira ibyo cya Scorpion. Papa nyine uyu nguyu nashiranye niwe nyine musore nakubwiraga dukunda. Kubita muri sindagira utazanansumbuye niwe Bobo nagutunisha umaze kuntera akababaro yesi inshuro ya kabiri. Ariko si papa ntabwo rwose wowe wanteretera umukobwa urareba ngo karasa. Ose papa ibyo ngibyo urimo kuko ntibigira ubwire mwana we narabikubwiye nakubwiye ko nshaka umukobwa umutipe ukubita deba kariya gatipe urakabona ariko kariya gapeti karatwika karebe neza reba iriya poketi kahite yageze ku bitsi uriya niwe mwana nshaka urabyumva igihe nakubwiye wa mukobwa wamaze kunda akababa nca hano tugenda urugero rw'umuhungu uzazana sindi ukweretse ikindi kandi nguhaye irobo ry'umunsi ejo uzabaza umusore. Yo bibi gitondo nageze papa ngwino ndebe. Bacyakoze mubwire umukobwa wanjye none yanzaniye wa bongizo. Ubundi iriya nkweto igurirwa mu Butaliyani igura miliyoni. G. Bite? Yesu ashimwe. Ugashirwa ishyano cyangwa ushimutwa. Yesu ashimwe. Ibyo ntabwo biriho mu rugo rwanjye ntabwo bijya bizamo. Mu rugo rwanjye ntabwo bizamo. Ariko si yagenda na wa. Ala, cyakoze igikobwa cyane kimaze gusaza pe cyabaye nk'injyama. Ndetse ntabwo ari wabiteye. Ariko se ubundi umwana ubu ngubu bigeze iki gihe ubu ngubu wabura n'umusore ugutera inda nimba abasore bose barababuze. Kundeba gutyo se ubu se ntiwabona n'umusore wawe ugutera. Naranacuze nubwo nyine. Mwana wawe waracuze. Irembo TV.